Nimba umuhanzi ari kwiga kuririmba ntago ari we turi gushaka. We are looking for a superstar. Imyambarire ni contribution nini ituma umuhanzi tutamubona nk'ingegera. Utazahura n'umuhanzi yambaye igikabutura nta respect uzamu. Ariko nuhura n'umuhanzi yambaye neza yifunze uzamuha respect nk'umuhanzi. Abana bazatora amahanga tuzabashye kumamenyekanisha kubagaragaza ndetse no kubashyigikira mu bikorwa byose bishobora kubazamura kundi rwego. Great nivuga Jingo TV nizereko mumeze neza cyane. Aha ngaha turi ni muri Little Paris aho turi kugenda dukurikirana igikorwa cya Little Paris Superstar ku nshuro yayo ya mbere ubwo ni 2020. Aka kanya abahanzi bose uko ari abo bane muri babanzi 24 bavuye kuri stage. Mama we gumwana rikurira murekarire ipipotoa na wesheferi itware buhere tugere amahoro. Gihe gishize impanuka zari zeze bigoye cyane kurara utumvishe itsago amarira menshi kubaguza papu buri wese akibaza aho igisubizo kiri mu kwitutumbira ibyo tsago tari biturenze nibwo numvishe inkuru nziza ku polisi y'u Rwanda yatuzaniye inkunga ndetse n'amafaranga itikirayo amahoro cyangwa se ngo wumve n'inzitizi zanjye kumenya yuko wumva Yesu uko guseka bebe nibimenyetso nkorera nibyo bivuga nyumva batweretse performance yabo ubu ngubu igikurikiyeho judges le juge bagiye muri mu mwiherero w'iminota 5 babahaye kugira ngo igikorwa kize guca mu mucyo. Nivuga Ngingo TV ibintu byose muraza kubikurikirana gatanu ku kandi icyo tubasaba ni subscribe. Wese wafashe umwanya wiwe akajya kwandika indirimbo ni ibintu byo kwishimira twanamuha amashyi kabisa. Ikindi mu irushanwa wakomeza wasigara ntibiguca intege, ukomeze gutera imbaraga zo ukore ko mu irushanwa baho abatambuka n'abasigara, ibyo bigomba kuba kandi mwaje nawe mubyizeye. Ikindi abari butambuke tuzakomezanya ariko abari busigare nabo nimucika intege kandi muzagumize mwitabira Little Paris Talent muze kureba barabasigaye mukoza yenda bakora kandi mugumize mukore wenda umwaka utaha wasanga ari uwawe. Reka nanjye mbashimire mwese muri abantu b'abagabo nakoze akazi katoroshye guhagarara imbere y'abantu ukaririmba ibiriba bitoroshye. Nkomeza kubabwira ngo kuraje nk'uko mugenzi wanjye amaze kubivuga uri butsindwe niyumve ko birangiye hoya ugomba gukomeza nawe ubutaha wenda ni wowe kandi ntabwo twagize amarangamutima ntabwo tubazi wenda namwe ntabwo mutuzi twe twakoze twabahaye amanota dukurikije uburyo mwakoze murakoze cyane. Yes, njyewe ibyo mvuga biri mu mpapuro ibyinshi bagenzi banjye babirangije. By'ukuri mwese muri abahanzi beza ariko mwese muracyafite akazi katoroshye, umugani wa musore wo kuri social media. Then uko amanota twayatanze X5 twabahaye amanota 25, Nelly Gold tumuha amanota 70, Nebo G Xena tumuha amanota 51, El Kennedy tumuha amanota 75. So bivuga ko abahanzi babiri bakomeje ni El Kennedy na Nelly Gold. Yes! Context igikorwa gifite cyangwa se intego y'igikorwa, uburyo cyasobanuwe n'uburyo kirimo gikorwamo, ni igikorwa cyiza kandi kije gikenewe. Ni kenshi amarushanwa tuyabona ariko tukayabona amahushuka, tukabona atari ibintu turi gukoraho. Ariko ubu kano kanya urabona ko ni ibintu turimo turakoraho tubibona, which
biratanga amahirwe menshi no kuhereza abahanzi imbaraga gukomeza gukora bashaka kuzamura impano zabo. Imitegurire y'irushanwa yibonetse. Irushanwa riteguye neza, icyo bagomba kongeraho ni kimwe gusa, ni ukureba uburyo ki publicite cyangwa se uburyo bamamaza iki gikorwa birushaho kongerwamo imbaraga ku buryo ubwitabire bw'abantu bujya hejuru. Mu byo mwagarutseho, mwagarutse cyane cyane ku myambarire, ubundi myambarire mwihuza mute n'impano umuhanzi afite? Ni ukuvuga ngo twe turi gushaka superstar. Ni ukuvuga ngo nimba umuhanzi ari kwiga kuririmba ntago ari we turi gushaka. We are looking for a superstar. Superstar ni impande zose, imiririmbire yawe imeze neza, imyambarire yawe imeze neza, discipline yawe imeze neza. Nkuko sinzi ni comment tutatanze hari, ariko murabizi ko no mubahatanye hari abaje basinze, nimba ariko nabivuga bari hayi. Iriya ntago ariyo myitwarire dushaka. Dushaka umuhanzi ukora ibintu bye ari muzima, ameze neza. So imyambarire ni contribution nini ituma umuhanzi tutamubona nk'ingegera. Utazahura n'umuhanzi yambaye igikabutura, nta respect uzamuha. Ariko nuhura n'umuhanzi yambaye neza yifunze, uzamuha respect nk'umuhanzi. Hanyuma irushanwa rije guhindura iki ku myidagaduro ya hano mu Karere ka Rubavu cyangwa se mu Rwanda muri rusange muri iyi industry? Ntekereza ko icyo kibazo utari njye muntu mwiza wo kugisubiza, kuko uwateguye irushanwa afite target cyangwa se afite na orientation yagihaye. Ariko njye icyo nabivugaho, nimba umuhanzi ashobora gutsinda amarushanwa akabona 500,000, ntago yayatoragura. Ni amafaranga meza ashobora kumufasha kujya muri studio nziza, gukora video nziza, en plus de ça kuba ashobora gukorana n'umuhanzi nka Riderman. Ni ibintu bimuhereza urundi rwego, bimukuraho bikagira urundi rwego bimugezaho. Cyane ko mu bizineza twese ko hano Rubavu bashobora gutuma umuhanzi, yes, wamuzana, ariko ushobora gusanga 70% yabo wazana wabazana uri kwikandagira. Ariko nituba dufite wa superstar, then azaba afite akazi kandi natwe nk'abapromoter bitwinjiriza. Hariho rino rushanwa ritangira, hariho abantu bagiye bagaragara ko ari ishanwa ry'abana bakizamuka, bamwe muri bo bifata nk'irishanwa ry'abakishakisha. Bamwe mu bamaze iminsi muri muzika cyane cyane mu Karere ka Rubavu. Nawe noneho uri mu kanama nkemurampaka, wabonye imiterere y'irushanwa uzanakomezanya naryo, uri kumubayereza? Nta butumwa bwihariye nabagenera, kuko buriya buri muntu agira choices ze. Ndibuka no mu minsi yashize hari debayage ndende mu magroupe tuyidiskasinga, ariko bibura igisubizo. Hari habaye ku munsi w'intwari bashaka umuhanzi urajya kuririmba ku mafaranga 25,000. Iyo ni offer umuntu atanga. Nimba irushanwa rije ni offer ibihari, nshobora kurijyamo cyangwa sindijyemo. Problem ni comment ntanga. Nimba ugiye utagiye mu irushanwa ugatanga comment yuko impamvu utagiye mu irushanwa ari uko ari irushanwa ry'abakizamuka, then ubwo we wagezeyo ubwo turi kukubona cyangwa turi kubona ibikorwa byawe. Buriya mu bintu byose ikintu kivuga ni ibikorwa, ntabwo ikintu kivuga ari amagambo. Yes. Hari mwakomeze kuri production, hari abahanzi mugira inama yo kuba bashaka studio zisumbuyeho, bya bisobanuye ko production ya hano i Rubavu ikiri hasi. Production ya Rubavu ifite aho yari iri mu myaka yashize kandi ifite n'aho igeze. Ntago aho igeze ari ahantu habi, ariko Rubavu producer benshi dufite n'aba producer batazi ibyo bakora. Donc ntago azi ngo indirimbo igizwe n'iki, kugira indirimbo igire groove cyangwa se igire umudiho unogeye amatwi bisaba iki. Ntago azi gucuranga piano, ntago azi gucuranga guitar. Ibyo rero ntago cyangwa se nta nubwo ashobora no kwishyura n'undi muntu ngo azabikore. Tunekereza ko kuba producers, aba producers bari muri Gisenyi bashobora gukora indirimbo, ni Kigali zirakinwa nyinshi, ni Young P na Captain P. Abandi bose nyine barakora, ariko still ntago baragera kuri ya pitch ya rwa rwego. Cyane byo kwinatanya avuga ni Courage babikoze neza cyane. Kandi kimwe byo kwenda bashimira ko hano hari imana zigaragara, ngira ngo wenda nabwo ngiye kuba cyase kuvuga amanota mbere y'aba biteguye, ariko nibaza ko mbi twese ko twatuye hanga hawo twaye tubona abasobanutse bashoboye bafite ijwi ryiza
bafite mu byukuri imana kuri iki ntabwo wabatandukanye n'abahanzi dusanzwe tuzi muri byungu wanyu mushoje uramusuzanye umuhanzi usanzwe uzwi hanga uri imbarane bi n'ubundi ushaka kugirango izwi n'iryo mu byukuri kuri iki ushaka kwibaza ko yabiteguye kuva mbere so ngavugane icyambere mu byukuri ndakomeza gushimira abateye ikintu gikorwa ariko nshimira n'abana amaze kwigaragaza mu byukuri afite imana nziza kandi igaragara ni sura ki ku karere ka Rubavu ya nibaza ko mu byukuri nka karere ka Rubavu n'ubundi na karere karimo imana nyinshi ntabwo ari muziki gusa urebye muri discipline zose ya football basket volleyball ibintu byose so no uyu munsi mu muziki nibaza ko mu byukuri ubona ko isomo muduhaye none navuga ni nuwe mukuru nk'akarere kagiye gukora kugira ngo mu byukuri kabashe kuba kashyira amasanwa menshi habashe kuba hashakishwa impano z'urubyiruko nibaza ko mu minsi iri imbere hari igikorwa kizakorwa cyateguwe n'Imbuto Foundation kijyanye na talent detection no kuzamura impano z'abahanzi nibaza ko mu byukuri tuzabasha kuvumbura impano nyinshi ariko noneho akaba ati se nyuma yaha ngaha akarere kazakora iki nibaza ko mu byukuri tuzabasutena ku buryo ki abana bazatoranywa aha ngaha tuzabasha kumamenyekanisha kubagaragaza ndetse no kubashyigikira mu bikorwa byose bishobora kubazamura ku ndi rwego tugeze amahirwe turababonye abanyemana bahano mu karere ka Rubavu bafite ikibazo cyo kwigaragaza cyane cyane nk'inzu z'urubyiruko urabona nk'aha ngaha usibye ko ari umufatanyabikorwa ni muri Leto Paris ariko na kindi gice tugira urubyiruko yaba inzu mberabyombi cyangwa ikibidagaduramo icyo kibazo nk'akarere mu gitekerezo ahiki kizakemurwa ryari cyangwa na rwo mutegura yesi murakoze ngira ngo ikintu navuga mu byukuri nta mwana uvuka ngo yuzire ingobyi uko igihugu cyacu kizamuka ko kigenda gitera imbere umunsi ku wundi murakora ibikorwa remezo byinshi bigenda biza iyo urebye mu rubyiruko hari ahantu henshi ho kwidagadurira hari amastade ariko nibaza ko mu cyerekezo cy'igihugu hari n'amasare manini azagenda yubakwa ngira ngo hangaho mu karere ka Rubavu mu by'ukuri ari centre bifite z'urubyiruko ari vision jeunesse duhafite inzu yo kwidagaduramo nini ariko mu by'ukuri nibaza ko uko iminsi izagenda ishyira hazagenda hazamuka n'indi bikorwa remezo byunganira ibihari so nkavuganiro akarere gashyikiye impano z'abahanzi gashyikiye impano z'urubyiruko muri rusange ariko noneho duhere muri za mpano ahubwo tukagira n'ibikorwa remezo bigafasha kugira ngo tuzamure za mpano mu by'ukuri bagire aho bagaragaragarira ikindi nkavuga ati noneho haramutse hari umuhanzi cyangwa se nk'uko abana bigaragaje aha ngaha mu gihe asabye akarere uruhare rw'akarere yaba ari umuruhare kuri ruhande yo kumushakira sonisation kumutiza stade yakwigaragariza sare kuri beach aho hose mu by'ukuri nibaza ko uyu munsi niyo marembo kugira ngo noneho abashe kuba yaza gukomanga tumufungure mu by'ukuri abashe kuba yateguye igitaramo neza kandi narwiye nta mupaka uhari so nkavuga ngo turi tayari nk'akarere kuba twabafasha ari kubafasha aho bazategurira ndetse ari kubafasha mu buryo bashobora kuba bagaragaza impano zabo mu kubafasha mu gutegura ibikorwa byabo waruhari batangira kuririmba banarangiza waruhari kuko wababonye niki wababwira n'abazakurikiraho cyo bakosora navuga ko mu by'ukuri ahubwo abazakurikira bafite akazi gakomeye kuko bagambonye uyu munsi navuga ko bari barateguye ikindi nkavugana n'abahari abazakurikira iki kwa kane utaha so navuga ko bakomeza imyiteguro bakitegura icyambere ugeze kuri stage ko wigaragaje kugaragara physical appearance imbere y'abantu style nk'abahanzi navuga ko mu by'ukuri bakomeza kubitegura ariko uko witwara kuri stage ngira ngo nibyo n'abafana batangira bafana ariko nkavuga ati noneho aho nabonye wenda bashaka kongera imbaraga mu gutegura iransanganyamatsiko ya polisi bakayitegura ku buryo ki n'abajyayizi bababaza nibarimba akantu gatoya gusa ahubwo mu by'ukuri bakabasha kuba babareka nk'umunota umwe arimba irandi n'ibijyanye n'insanganyamatsiko ku buryo ki twumva se koko amagambo arimo ni ayahe mesaje irimo ni iyihe ubutumwa burimo ni ubuhe numva ari ikintu wenda bashaka kwameliyora gusa murakoze cyane.